Muraho neza, muri kumwe na Dusengumuremyi Emmanuel. Reka twigire hamwe. Icya mbere, nta mugabo udakosa, ikosa ni ugusubiramo amakosa amwe. Uyu munsi ushobora gukosa, ariko ikiba kibi ni ugukosorwa ntukosorwe, ugamusubira mu makosa amwe ahora agaruka, uyu munsi ryaje, n'ejo ryaje, n'ejo bundi, nyamara utarikosora kandi hari uburyo bwo kurikosora. Rero uwo ari we wese yakosa, ikiba kibi ni ukudakosorwa nawe ukosoka. Irya kabiri, jya uhora wiga unazirikane aho intege zawe ziba. Mu by'ukuri mu buzima tubamo bwose duhora twiga kandi nta wiga kimwe. Iyo wiga ukiga uzi neza naho intege nke zawe ziba, biguha uburyo bwo kurwanya za ntege nke zawe zishobora gutuma utagera ku ntego zawe. Uyu munsi hari igishobora kukuzitira muri kwiga kwawe, ariko iyo uzi neza aho intege nke zawe ziba, ubasha gukemura cya kibazo gishobora gutuma za ntege nke zawe zikuzitira, zigatuma utiga. Uko ubuzima tubaho bwose tubaho twiga, ntawe urangiza kwiga, yaba ari ubuzima bwo mu ishuri, yaba ari n'ubuzima bwo hanze, tubaho twiga. Iya gatatu, uko amahirwe yihinduranya ni igipimo cyo kumenya inshuti zawe za nyazo. Uyu munsi ushobora kuba ufite inshuti, wenda ubwe ufite ahantu runaka umaze kugera cyangwa se umaze kubaka ubuzima, ariko wagera gutya ubuzima bwasa nkaho usubiye inyuma ho gatoya, za nshuti zimwe na zimwe ukazibura, usigarana za nshuti zawe za nyazo. Iyo muri icyo gihe cy'ayo makuba cyangwa se si icyo kibazo uhuye nacyo, izo usigaranye izo usanga arizo za nyazo muri icyo kibazo. Hari nyinshi ziza ziba zikurikiye wenda aho umaze kugera cyangwa se bitewe n'urwego umaze kugeraho zikaziramo aho, ariko iyo hahandi haramutse hagiye down, nibwo utangira kubona imwe gucika, imwe kuvaho, indi ikigenda, ugasanga usigaranye za zindi za nyazo. Nuko nyine niyo amahirwe yahindutse, uyu munsi wari umeze neza, ejo ukamera nabi. Ntabwo inshuti y'uyu munsi hari igihe udasanga ariyo y'ejo, zama zihindagurika, ariko hari ya yindi idahindagurika mu bibi no mu byiza, mukaba muri kumwe. Iyo ni inshuti nyayo kandi ntuzifuze kuyirekura cyangwa se igucike. Ndashimira rero buri muntu wese ukomeje gukurikira ibiganiro ngenda mbagezaho. Ngende Dusengumuremyi Emmanuel muri kumwe, wakoze cyane kuba tugeranye kuri uyu munota, tugafatanya kwigira hamwe aya magambo uko ari atatu. Nawe utaha iki gice cya kabiri tuzakurikizaho cyandi tuzigira hamwe andi magambo tuzabe turi kumwe. Ni amagambo meza y'ubwenge, nizere yuko nawe hari icyo agufashije. Murakoze cyane.